Ubwo uraje uvuye i Nyamasheke, uraje ngo ni ubushyuhe, ujemo ibi bisambo. Yararaye ngo natamubona ngo ntago azasubire, ubu aracumbitse ahantu aba. Uje muri iyi showbiz ngo ni ubu baragutekura. Ndakubwiye ngo aba bagabo ujemo, abo bita ba Sabura bazi, abo bita ba Yagura bazi, uzi abakobwa babareguza abana bafite mu mujyi wa Kigali. None nawe uraje ngo ufite ubushyushyu, uyu mwana koko ninde wamushutse koko? Umwana ungana gutya uje mu bisamagwe koko? Yesu we! Yo! Il y a risque! Ni ukuvuga ngo uba ahantu abaraza arabyivugira mu kanya, arihengetse nyine yaracumbitse. Ko jye yaje ngira ngo ni imikino, ikiganiro cya mbere naragisohoye. Kuba abandi baza bakabanza gukora akazi ko mu rugo, waretse gushakira akazi ko mu rugo, ukabanza ugakora akazi ko mu rugo, none ukamenyera Kigali, ibyo bintu none ukazabyinjiramo gake gake. Naho ubundi hano i Kigali ni ukuri kw'Imana baragutatamura rwose. Ese iyo gahunda yo gukora akazi ko mu rugo niyo yanzanye? Mbwira icyakuzanira ata mukobwa mwiza. Naje kureba Elementi. Elementi? Yego, ako n'ubu sindamubona. Ushaka se ko mubigenza mute? Nshaka guhura nawe. No se hari ikindi mwubwiye? Mugahura mukaganira gusa. Tukaganira gusa, nta kindi. Nta kindi umwifuzaho? Ntacyo, nkeneye ko duhura gusa nk'umuntu nyine ndamukunda, nkeneye ko duhura tukaganira, nta kindi. Elementi? Yego. Ariko n'urugo yaruvuzemo ko akeneye ko babana, agahita amutera inda, noneho ngo amutera inda ngo byaba ari byo sawa. Waretse shanka igutikura shaka ko nanjye nabuze hepfo na ruguru tukihuza. Hari nanjye ndi umusitari, izina ndarifite. None se ashaka uwabuze epfo na ruguru. Diamond. Ubundi se ufite imyaka ingana? Mfite 20. Imyaka 20 umuntu yagutikura da. Nini 18 ntibayemeye se? Nase naje gutikurwa. Ntabwo aricyo cyanzanye. Ariko wamaze gusogongera aho wumva. Sogongera si biki kandi wowe? Naje kureba Elementi. Uyu mukobwa ashobora kuba yarasogongeye. Buri umukobwa yamaze kumukozamo congwa kumva uburyohe bwacu. Me biba birangiye. Ayihiga bukware. Ubu nuyire ngo azagarukira nyumve ngo yagiye ni Buganda kurumva Elementi ntago barahu. Ntago barahu. Twagerageje kumushaka umunsi wo kujyayo turawufite ariko ntiturajyayo. Kuko abana koko muri ariko yaravuze ati Elementi tunagezeyo akambwira ati namuha cyane. Wamuha? Aho se kamubwire abyo no kumbaza ngo namuha nibiki, nge ndamukunda hari ikindi nkubwire. Ariko akantu ko kumuha warakavuze mu kiganiro cya mbere abantu baragiye. Niba mukunda, niba naranabivuze byararangiye. Niba waravuze ati wamuha rate wamuha, nta n'ikibazo ariko kirimo. Niwe wazamutse uvuye Nyamasheke. Niwe wanze kuba ndinaha, niwe watumye mba ndinaha, niwe nshaka na wundi. Yaje agatikura umwana ukiri muto Elementi, nta mahirwe sinyabone, nta mahirwe sinyabone ngo nasaguze umwana nk'uyu nanjye. No, ntabwo ari byo nawe ashaka. Njye icyo nyene ni ukumubona, ibyo byo gutikurwamo bamuvuga simbizi. Ariko ikibazo rero abafite wenda benshi bamushaka hari abatikura buriya akabihaga. Ni buriya nka bariya ubu baba bafite n'umufungo, aritoranyiriza, arega ufite inkwa ry'ibihiye, ufite inkwa ry'ibihiye bariya barabishakira, ntabwo ari nkatwe tugura ku mifungo. Collected. I even have a black horse from Ali. I'm collecting. Uyu mugabo we yacanzwe n'amasano maze bamujyana mu kigo cy'abarwayi bo mu mutwe Indera aha ni mu gihugu cy'u Rwanda. Umugabo bamujyanye mu kigo bavuriramo abarwayi bo mu mutwe Indera, rimwe muganga umuvura abonye ko umurwayi atavuga amateshwa nk'abandi, aramubaza ati ese nkawe n'iki cyatumye bakuzana hano? Uwo murwayi ati ndakubwira. Aratangira ati nashatse umugore w'umusumbakazi, umugore usanzwe ufite umwana yabyaye ahandi, azana umwana w'umukobwa, bukeye data arongora uwo mukobwa. Ubwo umugore wanjye ababaye nyirabukwe wa data kandi ari we sebukwe, nanjye mbambaye sebukwe wa data, nawe ababaye umukwe wanjye. Wa mukobwa namushyingiye aba nyirabukwe wa nyina, na nyina ahinduka umukazana w'umukwe we. Yarakomeje ati haciye umwaka wa mukobwa abyara umwana w'umuhungu, uwo mwana aba murumuna wanjye, aba n'umwuzukuru wanjye. Nanjye nza kubyara umwana w'umuhungu, wa mukobwa data yarongoye aba mushiki we kandi ari nyirakuru. Wa mwana w'uwo mukobwa aba se wabo w'uwanjye kandi aba na mwishywa we. Umuhungu wanjye nawe aba nyirarume wa muramu wanjye kandi ari umuhungu wabo. Ntunzemo ati none rero ni sebukwe wa data, umuhungu wanjye ni muramu wa data kandi ari umwuzukuru we. Byongeye kandi uwo mwana arambyaye kuko ari musaza wa nyirabukwe n'umugore wanjye. Umugore wanjye ni nyogokuru kuko ari nyina wa mukadata, nanjye ubwanjye ndi sogokuru wanjye kuko mbyaye mukadata nkaba n'umugabo wa nyogokuru. Uwo murwayi wo mu mutwe mu gusoza ati narabibatekerereje babonye ari nk'amayobera, banzana hano banyita nyine umurwayi wo mu mutwe. Muganga nawe ako kanya akimara kubyumva baravangiwe, bahita bamuha igitanda aho ngaho Indera ajya mu bandi. Umukobwa yararwaye aza ubundi arataka cyane ngo ndarembye, ngo ndarembye, ngo ndarembye. Amujyana kwa muganga CH, bamuha ibitaro nk'uko yarabisabye. Cyaje gutangaza abaganga rero. Umukobwa ageze mu bitaro bari bamuhaye igitanda, reka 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 sinaharyama. Ese bashaka ngenda ashaka igitanda cyegereye sharijeri.